ubushobozi dufite bwo guhimba ibintu tubikuye mu mitwe yacu bitari byarigeze kubaho mbere nibwo buhangange bwacu twebwe abantu nk'inyoko. Kugira ubwonko butekereza bugahimba ikintu kitigeze kubaho, cyaba inkuru, ikintu gifatika, umugenzo, imigani cyangwa se imyizerere n'ibindi, nibyo byadutandukanije n'izindi nyamaswa, biduhindura ibinyabuzima by'ibitangaza bitegeka isi yose uyu munsi. Nko kuba abantu barahimbye kuvuga, bagahimba indimi, buri kintu cyose kiriho n'ikitariho bakagihimbira izina, biri mu bintu byatumye batera imbere, bubaka ibyo bubatse byose biri ku isi uyu munsi. Ntabwo abantu ba mbere babaye ku isi bari bazi ko ibiti byinshi biteye ahantu hamwe byitwa ishyamba. Ni izina bahimbye nyuma. Igikorwa cyo gushakisha inyamaswa ukayica ukajya kuyirya ntabwo cyitwaga guhiga. Abantu nibo bahimbye iryo jambo guhiga. Nabo ubwabo bahimbye amazina buri wese yitwa, ku buryo nibarihamagara uzajya umenya ko ari wowe uvuzwe. Ibi byose ni ubushobozi bwo guhimba ikintu ubusanzwe kitari kiriho, ariko ukagitekereza mu mutwe wawe ukagishyiraho. Uku gutekereza ikintu kidasanzwe kibaho ariko ukagihimba nibwo buryo bwakoreshejwe mu guhanga ibikoresho byose biri ku isi. Birashoboka cyane ko abakurambere bahigaga bakoresheje ibisongo baje gutekereza ku buryo amabuye aba akomeye hari uburyo wayaconga ukarikuramo intwari ikomeye kuruta igisongo. Ubu bushobozi bwacu bwo guhimba ibintu bitari biriho ni bwiza cyane kandi bwaradukijije. Ikibazo ni uko ubushobozi bwatwubatse ari nabwo nyirabayazana w'ibibi byinshi biriho uyu munsi. Guhimba ibinyoma biri mu bintu bigira ingaruka kuri benshi ku isi. Ibindi bihimbano bigira ingaruka kuri benshi atari no ku bantu gusa ni imyemerere, imigenzo n'imiziririzo. Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Bimwe mu bihimbano byacu byatumye hari ibinyabuzima bibaho ubuzima bubi cyane uyu munsi, bitewe nuko hari abantu batubwiye ko ibyo binyabuzima ari bibi, atari ububi bwo gutera indwara cyangwa se kuryana gusa, ahubwo ari ububi bwo gutera umwaku, gukorerwamo na Sekibi n'ibindi. Ku isi hari inyamaswa zibayeho ubuzima bubi cyane kubera ko batubwiye ko izo nyamaswa ari mbi cyane, ko zitera umwaku, ko zaciriwemo amadayimoni, ko zikorana n'imbaraga za Sekibi, ko zifite inkomoko kwa Sekibi n'ibindi byinshi. Inyamaswa zifite imibereho mibi kubera inkuru twazihimbiye. Kuri iyi si hari amoko y'inyamaswa zangwa n'abantu benshi kubera ibibi zikora. Nk'umubu niyo nyamaswa ya mbere yangwa n'abantu benshi, bidaturutse ku byo bayivugaho ahubwo biturutse ku bibi ikorera abantu. Umubu wishe miliyari z'abantu kuri iyi si, kandi buri mwaka wica nibura abantu miliyoni imwe binyuze mu dukoko umubu ukwirakwiza nk'agatera malaria, Zika n'ibyitwa West Nile. Ibi bihindura umubu inyamaswa yanzwe kurusha izindi zose zo ku isi, ku buryo uyibonye wese nta kindi kimuza mu mutwe usibye kuyica. Ibi birumvikana kubera ko abantu bose bazi ko iyo umubu utawishe ari ukwica. Gusa hari izindi nyamaswa zangwa n'abantu batari bake, atari uko hari icyo zabatwaye, ahubwo kubera ko babwiwe ko izo nyamaswa ari mbi. Hari abantu batari bake batekereza ko injangwe y'umukara itera umwaku, cyane cyane iyo uhuye nayo mu gitondo. Abandi batekereza ko injangwe ikoreshwa mu marozi no mu bupfumu. Mu myaka ya kera aya makuru yatumye injangwe z'umukara zangwa cyane ndetse ziricwa cyane. Gusa injangwe z'umukara ntabwo zabayeho igihe cyose zangwa, kubera ko hari igihe zari zikunzwe ndetse zigasengwa nk'ibigirwamana. Muri Egiputa ya kera injangwe zose zafatwaga nk'inyamaswa zitera ishaba, ndetse abanyamisiri bari bafite imana y'ingore yitwaga Bastet. Yari umugore mwiza ariko ku mutwe ari injangwe y'umukara. Mu Misiri y'icyo gihe injangwe yarakundwaga kandi kubahwa ku buryo igihano cy'umuntu wagiriye nabi injangwe cyari urupfu. Iyo urugo runaka rwapfushaga injangwe, barayifataga bakayumisha, bakayishyingura mu cyubahiro, kandi bakayishyingurana n'imbeba nazo bumishije nk'impamba igiye kuyiherekeza mu rugendo. Abo muri uwo muryango bose bariyogosheshaga bakamaraho imisatsi nk'uburyo bwo kunamira iyo nyamaswa y'agaciro gakomeye. Igihe cy'ikiriyo cy'iyo njangwe cyarangiraga ari uko ibitsike by'abiyogoshesheje bimeze. Injangwe zabaga zarambitswe imitako ya zahabu n'indi mirimbo y'agaciro gakomeye. Injangwe z'umukara zo zarakundwaga kandi zikubahwa cyane
kubera ko zasaga na y'amana basitete. Mu Bwongereza ho mu bucuruzi bwambukiranya imipaka aho bapakiraga ibicuruzwa bizamara igihe kinini mu nyanja mu bwato bunini, bafataga injangwe y'umukara bakayishyira mu bwato kugira ngo izarya imbeba zose zishobora kuzaza kurya ibicuruzwa, bagakorana nayo urwo rugendo rwashoboraga kumara amezi menshi. Abatangaga isoko ryo gukodesha ubwato butwara ibicuruzwa bategekaga nyir'ubwato kuba afite injangwe kandi y'umukara, kubera ko bavugaga ko usibye kurya izo mbeba zo mu bwato ngo iyo njangwe y'umukara yanateraga ishaba. Bwabaga ari ubwato butwarwa n'umuyaga uhuha voile cyangwa se cya gitambaro kinini cyabaga kibumanitseho maze bukabona kugenda. Iyo umuyaga wabaga wabuze bazanaga ya njangwe y'umukara bakayitereka hejuru y'ubwato batekereza ko iyo njangwe iri bukurure uwo muyaga. Inkuru z'uko injangwe y'umukara itera umwaku zadutse mu myaka y'1200 mu bihugu by'Uburayi. Muri iyi myaka Kiliziya Gatolika yashakaga gusenya imigenzo yose ya gipagani nk'ibi ngibi by'abanyamisiri byo gusenga injangwe. Mu guca iyi migenzo, Kiliziya yabwiye abayoboke bayo ko injangwe ari inyamaswa mbi zifitemo ubushobozi bwo gukurura imivumo yose ishobora kuba ku isi, ko injangwe zikorerwamo n'imyuka mibi. Abapadiri bavugaga ko muri uriya murizo w'injangwe uhora wizunguza habamo umusatsi wa Sekibi, Satani. Kiliziya yavuze ko Lucifer cyangwa se Sekibi yari yarashatse umugore witwaga Diane. Uyu Diane yari imana y'umwijima. Lucifer na Diane babyaye umwana w'umukobwa bamwita Aradia. Lucifer afata icyemezo cyo kuzana uyu mukobwa we ku isi kugira ngo yigishe abatuye isi yose ibirebana n'ubupfumu n'uburozi. Aradia akigera ku isi yahoraga acigatiye injangwe y'umukara. Ngibi byo Kiliziya yabwiraga abantu by'uko injangwe ikorerwamo n'imbaraga za Sekibi. Mu mwaka w'1233 hasohotse itegeko ku Burayi bwose ribuza abantu gutunga injangwe z'umukara. Umuntu wese wabaga yifite yabaga ari umurozi n'umupfumu. Mu migi yose y'Uburayi bahisemo ahantu bajyaga gutwikira injangwe z'umukara zafatiwe hirya no hino mu gihugu. Gutwika injangwe z'umukara byari nko kwicuza ibyaha. Injangwe zaragiye zirashira maze imbeba zirororoka koko, zibateza ibyorezo byishe miliyoni z'abantu mu Burayi muri iyo myaka y'1300. Na n'uyu munsi hari abantu ashobora guhura n'injangwe y'umukara mu gitondo akumva ko ibye birangiye ngo ubwo munsi aririrwana umwaku. Mu mwaka w'2007 hari ishyirahamwe ry'Abataliyani rishinzwe kurengera inyamaswa n'ibidukikije ryavuze ko mu Butaliyani buri mwaka hicwa injangwe 60,000 z'umukara zizira ko ari umukara ko zitera umwaku. Injangwe ni imwe mu nyamaswa zabayeho nabi zizira inkuru abantu bazivuzeho. Bitewe n'uburyo umuntu yishyize hejuru y'ibindi binyabuzima byose biri ku isi, yanafashe uburenganzira bwo guhimba inkuru zose ashaka kandi agakoresha izindi nyamaswa cyangwa se imibiri yazo mu nyungu ze bwite zishingiye ku nkuru yahimbye. Gutekereza ko mu bupfumu no mu burozi bakoresha inyamaswa runaka cyangwa se ibice byazo nk'amenyo, ubwoya, amababa, ubwabyo bihita bishyira ubwoko runaka bw'inyamaswa ku rutonde rw'iziri mu kaga. Mu bihugu bimwe na bimwe haba inyamaswa zitwa blaireau, ijya kumera nk'isiha cyangwa se imbeba nini cyane. Ni inyamaswa zibera mu myobo, ku manywa ntizisohoka. Zizi gucukura cyane ku buryo iyo icukuye umwobo igeramo hasi igakoramo ibyumba byinshi kandi ukaba umwobo muremure ku buryo aho yinjiriye atari isohokera. Icukura umwobo ushobora kugira imiryango 50 yo gusohokeramo. Abantu bahimbye uburyo bwinshi bwo guhiga izi nyamaswa bazihora ubuhanga bwazo bwo gucukura imyobo, bakavuga ko zona imyaka. Ubu buhanga bwazo mu gucukura imyobo zikayibamo ndetse no gusohoka mu ijoro gusa ni imyitwarire yazikozeho. Guhera mu myaka y'igihumbi, blaireau bazishinja gukorerwamo n'imyuka ya Sekibi kubera ko ngo zisohoka mu ijoro gusa, ubundi zigacukura imyobo irimo ibyumba izijyana mu kuzimu aho zituruka. Niko bavuga ko aho zituye mu myobo yazo ngo zibaho zigambana na Sekibi n'abadayimoni.
izi nyamaswa barazishe cyane ku buryo n'uyu munsi blaireau ari inyamaswa zifatwa nk'izikurura ibyago ku banyaburayi benshi. Iyi nayo n'indi nyamaswa yagize ubuzima bubi kubera inkuru abantu bahimbye. Mu bihugu bimwe bya Afurika n'u Rwanda rurimo hari inyoni yitwa inkotsa ndetse n'indi yitwa igihunyira. Mu myaka yo hambere izi nyoni abantu barazangaga ndetse n'uwo yumvaga ivuze yahitaga atangira kuyituka ngo yivugiye mu gace runaka hapfa umuntu. Nk'igihunyira bagihora ko gifite isura icyarimwe ijya kumera nk'iy'injangwe kubera ko kinafite amatwi ashinze ubundi kamera nk'inyoni. Gifite amaso ameze nk'ay'injangwe. Indi mpamvu ituma bashinja igihunyira ubugambanyi ni ukuba nacyo gihiga mu ijoro gusa bukajya gucya cyageza aho gitaha. Amaso yacyo ateye ku mpande zombi ku buryo gishobora kureba impande ebyiri z'ikintu kimwe. Ni amaso kandi ateye ku buryo gishobora kureba ibintu bikiri inyuma kitiriwe gihindukiza umutwe. Ibintu biri kure nibyo amaso yacyo abona neza kurusha ibiri hafi. Mbere na mbere imiterere y'igihunyira, uburyo kireba ukaba utamenya niba ari injangwe cyangwa niba ari inyoni, kikagira amaso akanura cyane bituma abantu benshi bakireba bahita batekereza ku myuka mibi cyangwa se sekibi. Iyo bugiye gucya igihunyira kijya kuryama ahantu kure y'iri terambere ryose twubatse mu bihuru n'amashyamba bya kure. Aha niho abantu bahereye bavuga ko iyo izuba rirashe igihunyira kijya mu bwami bw'umwijima ahaba abadayimoni n'imyuka mibi. Aha ngo niho gikusanyiriza imyaku yose kiza gutera mu bantu irimo ubukunguzi n'ibindi bibi. Nijoro rero ngo nibwo kizana ya myuka mibi kikayikwirakwiza mu bantu. Ibi nibyo byakururiye iyi nyoni imivumo itagira ingano n'urwango rukomeye ku bantu. Abaromani mu myaka ya kera nabo batekerezaga ko igihunyira gikungura. Ku ngoma y'abami nka Jules César, Augustus César ndetse na Marcus Agrippa hariho imihango yo guhiga ibihunyira mu gihugu hose bakabitwika ari bizima maze ivu ryabyo bakarijugunya mu ruzi rwa Tibre mu Butaliyani. Indi nyamaswa ifite ubuzima bubi kubera inkuru z'abantu ni inzoka. Bibiliya yashyize ihuriro rya hafi cyane hagati y'inzoka na sekibi. Uhoraho Imana abwira inzoka ati, kuko wakoze ibyo ubaye uruvumwa mu nyamaswa zose z'agasozi, uzakururinda hasi maze urye umukungugu iminsi yose yo kubaho kwawe. Nshize inzigo hagati yawe n'umugore, hagati y'urubyaro rwawe n'urubyaro rwe, ruzakujanjagura umutwe nawe urukomeretse ku gatsinsino. Byanditse mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 3 umurongo wa 14. Ni nyuma y'inkuru ya Adamu na Eva bariye ku rubuto Uhoraho yari yarababujije ariko bakarurya bashutswe n'inzoka. Usibye kuba inzoka zirimo amoko y'izirumana zikagira n'ubumara, ariko amoko menshi y'inzoka ntabwo zibaho zihiga umuntu. Inyinshi ziryana mu rwego rwo kwitabara iyo zisagariwe cyangwa se iyo zikeka ko zigiye gusagarirwa. Kuba ari inyamaswa ishobora kuryana bikururira urwango mu bantu, ariko hari benshi bayanga kubera ko batekereza ko inzoka ari sekibi. Abanditse Bibiliya bagomba kuba barahisemo inzoka ngo abari yihagararira ikibi mu nyamaswa zose mu nkuru ya Adamu na Eva, kubera ko na mbere y'uko Bibiliya yandikwa inzoka yari inyamaswa itinywa n'abantu mu buryo karemano. Byemezwa ko mu buryo karemano injangwe n'inguge zitinya inzoka ku rwego rwo hejuru. Akana k'injangwe katigeze kabona inzoka na rimwe, karamutse kayibonye karasimbuka ukabibona ko gafite ubwoba bwinshi. Ibi byose byatumye inzoka ihinduka inyamaswa yo kwicwa buri uko ihuye n'umuntu. Umuntu wese wishe inzoka arabyishimira akumva ko zigikorwa cyiza. Hari n'abajya kureba bakavuga ko uwishe inzoka babarirwa ibyaha. Ku rundi ruhande ariko mu Buhindi na Nepal mu mico y'aba Hindu bagira umunsi ngarukamwaka witwa Naga Panchami. Ni hagati y'ukwezi kwa 7 n'ukwezi kwa 8 iyo ukwezi kwagaragaje 1/2 cyako mu kirere. Ni umunsi wo gushimira Imana yitwa Naga igaragara mu kimenyetso cy'inzoka. Ibibumbano by'inzoka bikoze mu miringa no muri zahabu bizanwa imbere y'abantu mu ruhame bikamenwaho amata mu rwego rwo gushimira icyo kigirwamana no kugisaba kurinda imiryango y'abafite iyo myemerere. Muri uwo muhango ariko banazanamo inzoka nzima zo mu bwoko bwa cobra.
uyu muhango rero uri mu ishyira mu kaga inzoka zo muri ubu bwoko. Mu gihe cy'umwaka wose abaturage bahora bahiga inzoka, bakazifata ari nzima, bakazijyana mu ngo zabo, bakazifungirana. Ziba ari inzoka nyinshi kubera ko buri muryango ushobora gufata inzoka zirenze imwe. Igihe uwo munsi wegereje, izo nzoka bazima amazi zikagira umwuma mwinshi cyane ku buryo nibazijyana muri bya birori zizaba zifite inyota itagira ingano. Iyo bazigejeje mu birori rero bakazimenaho amata, zirayanywa cyane kubera ko ziba zifite umwuma. Ikibazo nuko umubiri w'inzoka utaremewe kunywa amata, bityo igifu cyazo ntabwo gishobora kuyagogora, ahubwo zihita zipfa. Ibi byatumye mwene izi nzoka ziba mu Buhindi no muri Nepal zigira ubuzima bubi cyane, kubera ko kuri uyu munsi hapfa izibarirwa mu mamiliyoni ku munsi umwe, kandi zigapfa mu bubabare bukomeye. Inyamaswa yitwa umuhari izi neza ko ahantu hatari heza ho kuba kuri iyi si ari muri Brazil. Guhera mu kinyejana cya 14 mu gihe cy'ubwami bw'abami bw'aba Inca muri Amerika y'Amajyepfo, inyamaswa yitwa umuhari yashyizwe ku rutonde rw'inyamaswa bivuga ko ikorerwamo n'imyuka mibi. Umuhari batangiye kuwanga bahereye ku kuba ari inyamaswa y'indya byose. Nta kintu itarya, kandi ikaba inyamaswa itajya yihigira ibyirya, ahubwo irya iby'izindi nyamaswa zasigaje, cyangwa se ikiba ibyo abantu basigaje cyangwa ibyo biyejereje. Abayenka batangiye kwanga umuhari kubera ko bajyaga bawubona imvura ihise urimo utoragurira inyamujongorerwa ndetse n'imitubu ahantu hose amazi yaretse. Barebaga uburyo ari akanyamaswa karya umwanda kandi gakunda kwiba iby'abandi, batangira kugatwerera ibibi byose bibaho. Abantu ntabwo bakunda inyamaswa z'indya byose, kubera ko nabo barya byose. Ntabwo bakunda inyamaswa zisa n'izihangana nabo mu miterere n'imyitwarire. Izi nkuru zivuga ku muhari zarahererekanijwe ku buryo uyu munsi abanyabrazil bawanga. Aho bawubonye hose barawica cyangwa se bakawuhindira kure. Muri Brazil no mu bindi bice byo muri Amerika y'Amajyepfo, umuhari uri mu nyamaswa zishobora kuzima kubera guhigwa. Imyizerere n'imyumvire ku nyamaswa zimwe na zimwe ituma umubare wazo utikira biturutse ku nkuru zishobora kuba zaratekerejwe n'abantu runaka. Kwizera ubupfumu n'uburozi byonyine bishobora gutuma inyamaswa zisanzwe zifite umumaro ukomeye ku rusobe rw'ibinyabuzima zizima zikavaho cyangwa zikaba mu bubabare bukomeye. Nk'ubu mu myaka 40 ishize, umubare w'inkura ziri ku isi wagabanutseho 90%. Inkura iri mu nyamabere 36 Abashinwa bizera ko imibiri yazo ifite ububasha bw'ibitangaza mu kuvura indwara zitandukanye. Inkura igira ihembe mu gahanga ikoresha mu kwirwanaho no kwicungira umutekano. Ikibazo nuko hari umuntu wabwiye abantu ko iri hembe ry'inkura rivura indwara zigiye zitandukanye. Iri hembe rigizwe n'ikinyabutabire cyitwa keratine, kimeze neza nk'igikoze inzara zacu. Iki kinyabutabire rero ngo ni umuti ukomeye cyane ku muntu warumwe n'inzoka, umuntu urwaye tifoyide, ngo ni umuti ukomeye uvura kubabara umutwe. Banavuga ko aya mahembe y'inkura akiza ibibazo byo kurota nabi. Mu mwaka wa 2011 inkura 448 zarishwe muri Afurika y'Epfo, zicwa na ba rushimusi bazishakagaho iri hembe. Ibi byatumye inkura z'umukara zizima. Imyumvire n'imyizerere yacu iratangaje, yatumye tuba ibitangaza mu binyabuzima byose bibaho, ariko rimwe na rimwe itwerekeza mu nzira zisenya isi n'ibiyiriho. Kugendana akaguru k'urukwavu mu mufuko n'iryinyo ry'igisamagwe wizeye ko biri bukuzanira amahirwe ni imyemerere y'abantu bonyine, ituma ibihumbi by'inyamaswa zibaho mu buzima bubi no mu bwoba butagira ingano. Hari inyamaswa zitekereza ko ari twe nyamaswa z'ingome ziba ku isi. Uyu munsi ingwe iri mu nyamaswa zihigwa cyane, zikicwa, zidashakwaho uruhu rwayo bivugwa ko ruvamo inkweto nziza n'imyambaro ikomeye, ahubwo ishakwaho ibindi bice by'umubiri wayo byemerwa ko bifite ubushobozi bw'igitangaza bwo gukora ibitangaza. Ingwe nk'imwe mu nyamaswa z'inkazi ziri ku isi, hafi buri gice cy'umubiri wayo gihuzwa n'imyemerere runaka ituma iyi nyamaswa ihigwa cyane. Duhereye nko ku magufa y'ingwe, bayashyira muri vino ngo uyinyoye akagira ingufu n'igitinyiro no kwiyumva nk'ingwe. Umurizo wayo bavuga ko uvura kanseri y'uruhu. Umutima w'ingwe wo ngutera igitinyiro n'ingufu nyinshi.
ubwonko bwayo ngo bukize ubunebwe. Amajanja yayo yo nk'iyo umuntu ayambaye ngo amutera imbaraga zitagira ingano. Hari abantu usanga yambaye nk'urwara rw'ingwe mu ijosi kandi akabyirata ngo yumva ari igihangange kubera izo nzara z'ingwe yambaye. Ibi byose bituma ibice by'umubiri w'iyi nyamaswa y'inkazi bishakishwa hose ku isi, ariyo mpamvu ba rushimusi biteguye gukora byose bishoboka ngo bice inyamaswa nk'izi ngizi bajye kugurisha ibyo bice by'imibiri yazo. Mu Bushinwa ho ikigezweho ni ukorora ingwe. Abakire bafite amafamu y'ingwe kubera ko ngo zirimo amafaranga atagira ingano. Iyi myumvire yatumye uyu munsi mu moko 9 y'ingwe ziri ku isi, amoko 3 muri zo azima ntaho wazikura na hamwe. Amoko 6 asigaye n'ayari mu marembera. Kugirira nabi inyamaswa cyane cyane amatungo biri mu migirire mibi abantu benshi bamagana. Nyamara henshi ku isi imwe mu myemerere ishingiye ku madini ndetse n'imwe mu miziririzo bituma zimwe mu nyamaswa zishorwa mu bubabare butagira ingano. Nko mu Buhindi mu myemerere y'aba Hindu hari indi myemerere ishamikiye kuri iri dini yitwa Shaktism. Shaktism abafite iyi myemerere basenga imana yitwa Shiva n'iyitwa Vishnu. Basenga kandi imana yitwa Kali. Kali ni umugore wa Shiva. Iyi mana yitwa Kali ngo ikunda ibitambo by'inyamaswa by'umwihariko ihene. Iyo batanze igitambo cy'ihene mu izina ry'Imana Kali ngo irishima cyane igatanga umugisha ku muryango watanze icyo gitambo kandi kawutandukanya n'icyitwa ubwoba n'ishavu cyose. Hari nk'urusengero ruzwi cyane rw'ahitwa Kamakia. Uru ni urusengero rusurwa na ba mukerarugendo benshi cyane buri mwaka. Buri munsi abayoboke b'uru rusengero bicira ihene nyinshi n'inuma imbere y'aba ba mukerarugendo bakunda gusura urwo rusengero. Abagabo 3 bafata ihene, umwe agafata ikiziriko kiziritse mu ijosi, undi akayifata amaguru, undi agafata umuhoro akayitema ijosi ariko ntaritanye, bakayireka ikavirirana amaraso akayishiramo. Ubwo ngo Imana ikishima. Ubutegetsi bwagerageje guhagarika ibikorwa nk'ibi ngibi ariko n'ubu biracyakorwa. Nanone mu ba Hindu muri Nepal buri myaka 5 habiserukiramuco rikomeye ryitwa Gadimai Festival. Miliyoni z'abantu zihurira hitwa Bariyapur mu gikorwa cyo kuramya Imana yitwa Gadimai. Ikaba Imana itanga ingufu n'ububasha. Mu gihe cy'iminsi 2 bica nibura inyamaswa 400. Muri izo nyamaswa haba harimo imboga 40,000 bica atari igitambo ku Mana bakunda, ahubwo zo bazica bavuga ko zikorana na Yamaraja. Iyi ni imana y'urupfu. Mu ntangiriro abayoboke b'iri dini bategekwaga kuzana nibura itungo rimwe kuri buri muryango rigatangwaho igitambo, ariko nyuma baje kubihindura buri muntu azana inyamaswa yose abonye nubwo yaba ari y'igasozi. Bamwe bazana imbeba, abandi bakazana inzoka, inuma n'ibindi. Izi nyamaswa zose barazizana bakazicira ahantu mu kibuga kinini cyane ku buryo mu minsi 2 icyo kibuga kiba cyuzuye inyamaswa z'amoko atandukanye zishwe. Byose kubera ko twizera ko hari ingufu zituruka ahantu tutazi kandi zizanwa nuko hari ibindi binyabuzima twateje ububabare butagira ingano. Imyemerere ya benshi mu myaka yo hambere yakunze kubasunikira ku kwanga inyamaswa z'umukara. Twigeze kuvuga ku buryo ubukristo bucyaduka injangwe z'umukara zavugwagaho gucumbikira imyuka ya Sekibi no gutera umwaku. Imbwa z'umukara nabwo ntago zarokotse imyemerere n'imyumvire. Bazishinjaga ko zikunda kujya hafi y'amarimbi mu masaha y'ijoro. Banavugaga ko iyi mbwa y'umukara imokiye ku idirishya ry'inzu irimo umurwayi ngo ubwo ibimusurira urupfu. Byageze naho bavuga ko amavampire cyangwa se ibinyabuzima bikunda gukinwamo za filime bitungwa n'amaraso ariko bimeze nk'abantu ngo byafashe isura y'imbwa zirabura ku buryo zimwe mu mbwa z'umukara ngo ari amavampire yigize imbwa. Ibi haracyariho abantu babyizera ku buryo byavuyemo icyo abakora mu nzu zicumbikira amatungo yabuze bene yo bita Black Dog Syndrome. Mu bantu baza gushaka imbwa cyangwa se injangwe zo korora bazikuye muri izo nzu, barikandagira cyane mbere yo guhitamo imbwa cyangwa se injangwe y'umukara. Inzu zicuruza imbwa n'injangwe zigorwa cyane no kubona abakiriya b'imbwa cyangwa injangwe z'umukara ku buryo zimwe muri izo njangwe usanga zarabahezeho zarabuze uzitwara. Ku rundi ruhande mu majyaruguru y'ibirwa bya Philippine hari abaturage bitwa ba Igoro. Aba Igoro batekereza ko imbwa ari ikiremwa gitagatifu gishinzwe kurinda roho z'abantu.
bizera ko imbwa zifite ububasha bukomeye bwo kurinda abantu. Nk'ubu bizera ko imikaka y'imbwa ifite ubushobozi bwo kurinda abantu kurumwa n'inzoka cyangwa se gukubitwa n'inkuba. Iyi mikaka y'imbwa ifite ubushobozi bwo kubarinda kuri urwo rwego bayambara mu ijosi baziritseho akagozi bakayambara nk'umudari. Iyo bafite imyuka mibi bifuza kwirukana cyangwa se iyo hari urwaye bashaka gukiza indwara barya inyama z'imbwa. Mu nyoni zangwa n'abantu benshi kubera imibereho n'imyitwarire yazo cyangwa se kubera imyemerere yabo bikaba byaranaziviriyemo gushyirwaho ibyaha byinshi harimo inkongoro, bazita vautour cyangwa charognard. Mu Rwanda izi ziri mu nyoni zatangiye gukendera kimwe n'ahandi ku isi. Zikendera kubera ko zicwa n'abantu bazihora imibereho yazo ndetse hashingiwe ku myizerere yabo. Inkongoro ni inyoni zizwiho ububasha bukomeye bwo kumenya hari inyamaswa zapfuye kubera ko zirya imibiri yazo. Inkongoro niyo nyoni yonyine ifite ububasha bukomeye bwo guhumurirwa. Uko umubiri w'ikinyabuzima cyapfuye umara igihe kinini mu bisambu no mu bihuru, niko byorohera inkongoro kuwugeraho. Mu yandi magambo, izi nyoni zibona ibyo zirya bitewe n'ingano y'umunuko bizamura. Ni inyoni zifite inzara zikomeye ariko ntabwo zihigira ibyo zirya kubera ko umunwa wazo urigonze, ntabwo zakwica inyamaswa. Nyamara kenshi bashinja inkongoro ko zisha inyamaswa nto nk'intama z'utwana cyangwa se ihene, ariko byemezwa ko ku rugero rwa 90% iyo nyamaswa iribwa n'inkongoro iba yamaze gupfa cyangwa se irembye cyane isa naho yapfuye. Hari n'inkuru zitandukanye zagiye zandikwa ko rimwe na rimwe inkongoro zibona inyamaswa yenda gupfa cyangwa se umuntu wenda gupfa, wenda nko mu bihe by'intambara aho abantu baba bagwa mu gasozi. Izo nkongoro zikaguma hafi aho ngaho zitegereje ko uwo muntu ashiramo umwuka ngo zimurye. Ibi byakuruye urwango rwinshi kuri izi nyoni ku buryo ziri muzanzwe cyane n'abantu hafi ya bose. Uku kurya ibyamaze gupfa bihita bizihuza n'urupfu mu buryo bworoshye cyane. Bazivugaho ko urupfu ruhora hafi yazo bityo ko nta cyiza gishobora kuziturukaho. Zirimo gukendera hose ku isi kubera ko abantu baraziroga. Mu biriho byose nitwe binyabuzima byonyine bifite ubushobozi bwo kwizera ibyo tutabona cyangwa se ibyo tutazi neza ko bibaho, byaba byiza cyangwa bibi. Kwizera kwacu gushingiye ku kuba abandi bizera. Niba abandi babyizera ubwo nibyo. Hari amahirwe menshi ko abantu batatu baramutse bakunyuzeho biruka basa n'abafite icyo bahunga, nawe wabakurikira utazi icyabaye. Niba babyizera ubwo nibyo. Nta muntu ukura ngo arute umuryango abarizwamo, ari nayo mpamvu iyo bivugwa n'abantu natwe turabyemera. Ikibazo nuko iyi miterere yacu inyamaswa nyinshi zirimo kuyishyura ku kiguzi kiri hejuru cyane. Inyamaswa nyinshi zicwa n'abantu ngo kubera ko zitera umwaku cyangwa se zikorana n'imyuka ya Sekibi. Nyamara abazica bose ntabwo ari uko ziba zarabagiriye nabi cyangwa se zarabakoreye ibyo bazishinja, nuko bumva abandi babivuga. Mwakoze kudukurikira. Nitwa Ismael Mwanafunzi, ndabashimiye.